mbaye kaze mu kiganiro cyacu uyu munsi nizere ko mumeze neza aho muri hose buri wese aho nizere ko ibintu no kugenda neza haba mu buzima busanzwe ndetse n'uwo nguwo mwaba muri kubona na videwo w'umukunzi wawe nizere ko mumeze kugenda neza ndetse n'abashakanye mpuzabitsina ndetse na videwo tubahereza nzi neza ko hari aho zibakura n'aho zibageza bitewe n'ibyo muba mwagiye mubona n'inyigisho muba mwicyo muba mwagiye mwigiramo ndetse n'ibindi byose muba mwagiye mumenya ku buzima bwanyu kuko tubivuga ku buzima bw'imyororokere urukundo ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi ngiye kuvuga ku bintu uburyo ki wakiyegereza umusore ku bakobwa uburyo ki wakiyegereza umusore. Aha ngaha impamvu ngenda mbivuga ni uko hari abakobwa benshi usanga mu by'ukuri ntabwo babazi ibintu byinshi by'urukundo, ntabwo babazi uburyo ki babigenza, nta nubwo babazi nyine uburyo inzira babicishamo, ugasanga ukunda umusore. Aha ngaha njye avuga uburyo ki wakegeza umusore ariko mu by'ukuri musanzwe muri inshuti, musanzwe muziranye. Aha ngaha akenshi abantu baba inshuti bitewe muba muri karitsiye imwe, murakorana mu kazi, hari ahantu henshi mugenda muhurira hagiye hatandukanye, ari ugasanga umwe yakunze undi. Muravugana bisanzwe ariko umwe yakunze undi ntabwo abasha kubivuga, akenshi bikunda kuba ku bakobwa. Ugasanga umukobwa ategereje igihe kinini ati umusore azambwire ka nkunda, umusore azambwire ko ati tujye mu rukundo, ariko ugasanga umukobwa we ahora bitegereje nk'uko bitandukanye rero nk'uko nabibabwiye ku gitsina gabo nabivuze mu kiganiro cy'ubushize. Igitsina gabo ntabwo ari ikintu cyihutira cyane kuba cyakinjira mu bintu by'urukundo, cyane cyane none byagera ku bintu byo kubana, ntabwo ari ikintu gikunda kuba ntabwo bakunda kuba babyihutira, ntabwo rero bakunda kuba bakiwe. Mbaye kaze mu kiganiro cyacu uyu munsi nizere ko mumeze neza aho muri hose buri wese aho nizere ko ibintu no kugenda neza haba mu buzima busanzwe ndetse n'uwo nguwo mwaba muri kubona na videwo w'umukunzi wawe nizere ko ibintu no kugenda neza ndetse n'abashakanye mpuzabitsina ndetse na videwo tubahereza nzi neza ko hari aho zibakura n'aho zibageza bitewe n'ibyo muba mwagiye mubona n'inyigisho muba mwicyo muba mwagiye mwigiramo ndetse n'ibindi byose muba mwagiye mumenya ku buzima bwanyu kuko tubivuga ku buzima bw'imyororokere urukundo ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ndagushimiye cyane wose icyo nashu bwa mbere wagize mu Mbest TV bwa mbere, ndagushimiye cyane kandi ni iby'agaciro, uzakomeza ugaruke kandi ugaruke. Nta kindi rero bisaba kugira ngo uzajye ubona video zose yasohotse uwo munsi, kanda subscribe aho mu ibara ry'umutuku aho hasi urabona ahantu handitse subscribe, urahakanda kugira ngo video zose zasohotse zihite zikugeraho nta kibazo. Kandi nkomeza kubwira n'abantu maze iminsi basohotse icyo yacu ariko mu by'ukuri batari babasha kukana subscribe, na bakubwira ko kukana subscribe nta kindi kiguzi bitanga, kuko hari abantu benshi usanga bajya ku ma interineti ugasanga yanze gukanda ibintu atazi bitewe n'uko yumva ko munyamutwara amafaranga cyangwa se hari ikindi kintu byagenda kumubwira ko kukana subscribe nta kindi kiguzi bitanga. Ngo ni byiza cyane bitewe n'uko ugenda ubona video zasohotse uwo munsi. Nkawe rero umaze iminsi usuriye channel yacu ariko utari wabasha kukana subscribe, nakubwira ko niba ubasha gutera ama comment cyangwa se ukabasha kuba wabaza ibibazo ubicishe muri comment, ntabwo umenya n'ibyo bibazo byaba byasubijwe, nta nubwo namenya niba se izi comment na te byagenze gutya cyangwa se byagenze nyine, ntabwo umenya ukuntu byagenze bitewe n'uko nimutakanye subscribe, ntabwo ushobora kubona video yasohotse uwo munsi. Ariko niba mu by'ukuri warabashije ikibazo ariko warakanze na subscribe byose urabikoze, niba ngiye kugusubiza urahita ubona ko nagusubije, urahita ubona muri video yasohotse uwo munsi, niba kandi subscribe utubuka ati cyari isubizo cyanjye cyaje bitume ugenda ukurikira nyine umunsi ku munsi. Niba ushaka kujya muri video hari igihe nkora ikiganiro ariko nkavuga ati nta kino kintu mvuze nakivuze muri video zahise, ubwo rero urasubira inyuma ujye kureba nyine icyo kiganiro. Ariko hari udashaka gusubira inyuma warakanze subscribe, biba byiza cyane ko bujya ugendana n'igihe nyine ugendana na video tugezeho, kandi ni byiza cyane. Ndabashimiye cyane namwe mwakanye subscribe kera cyane kandi turabakunda cyane kandi dukomeje kubashimira kuri support yanyu mukomeza muduhereza, haba mushishe muri like, haba muri comment ndetse n'ama share. Turabikunda cyane kandi biradusupportinga kandi nanjye bikamotiva kuba nakomeza gukora andi ma videos, kuko mbona ko niba buriya biba byiza cyane iyo ukora ikintu uvuga ati hari abantu bashaka kumva kino kintu, hari abantu bashaka kukibona cyangwa se hari nyine hari abantu bumva bashishikajwe nacyo, kuba bumva nyine babishaka kuba bakunda bino bintu ngenda bakorera, bigatuma nyine nkomeza kubagezaho ibintu byiza kandi namwe mukunze. Uyu munsi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi. Uyu munsi ngiye kuvuga ku bintu uburyo ki wakiyegereza umusore ku bakobwa, uburyo ki wakiyegereza umusore. Aha ngaha impamvu ngenda mbivuga ni uko hari abakobwa benshi usanga mu by'ukuri ntabwo babazi ibintu byinshi by'urukundo, ntabwo babazi uburyo ki babigenza, nta nubwo babazi nyine uburyo inzira babicishamo, ugasanga ukunda umusore. Aha ngaha njye kuvuga uburyo ki wakiyegereza umusore ariko mu by'ukuri musanzwe muri inshuti, musanzwe muziranye. Aha ngaha akenshi abantu baba inshuti bitewe muba muri karitsiye imwe, murakorana mu kazi, hari ahantu henshi mugenda muhurira hagiye hatandukanye, ari ugasanga umwe yakunze undi.
muravugana bisanzwe ariko umwe yakunze undi ntago abasha kubivuga akenshi bikunda kuba ku bakobwa ugasanga umukobwa ategereje igihe kinini ati umusore azambwire ka nkundo umusore azambwire ko ati tujye mu rukundo ariko ugasanga umukobwa we ahora bitegereje nkuko bitandukanye rero nkuko nabibabwiye ku gitsina gabo nabivuze mu kiganiro cy'ubushize igitsina gabo ntago ari ikintu cyihutira cyane kuba cyakinjira mu bintu by'urukundo cyane cyane none byagera ku bintu byo kubana ntago ari ikintu gikunda kuba ntago bakunda kuba babyihutira ntago rero bakunda kuba bakihutira akenshi rero usanga bikunze kubaho ku bakobwa bitandukanye n'abahungu hari igihe umugabo adutegereje ibintu byinshi ayitegereje kuba yamenya ibintu byinshi kuri wowe yakumenya neza mu gihe mugo ubushuti bwanyu busanzwe ariko mu by'ukuri ugasanga umukobwa we yumva ko yatinze rero ngiye kukubwira ibintu wakora ku buryo cyo wakiyegereza umusore ikintu cyo nabona sinababwira ikintu cyo ugomba kumenya ikintu umenya kwiyegereza umusore burya ni ukumuhunga ese wambaza ati ni ukumuhunga gute ikintu nakubwira guhunga umusore nyine ukamuha umwanya ukumva ko ugomba kumuha umwanya wiwe niba warakunze n'umusore ntabwo ari byiza ko uhora umutesha umutwe wumva ko ngo ari umuntu uramugumana kuko burya buri muntu aba afite inshuti niba warahuye n'umuntu muri inshuti ariko afite n'izindi nshuti ntabwo ari we wenyine ntukamusure uramusuye buri munsi ntabyo yagusabye ikindi kiboye ntabwo ari byiza muha umwanya wiwe ntumuhunge ngo umuhunge totalema ariko nyine muha umwanya nawe wo kwitekereza umwanya wo kuba wenyine barabikunda cyane so rero ikintu cya mbere ni ugomba kuzirikana niba uri umukobwa akunze umusore zirikana ko ntago muri mu rukundo rw'abantu babiri bakundana ahubwo muri mu bucuti busanzwe banza ubimenye ntubigire ibintu by'intambara ngo wumve ko ari ibintu birenze cyane umuhamagare se kutamuhamagaye kutanyandikiye mesaje cyangwa se nyine tuvuge urugero niba yaragusuye muri wikendi wumve ko n'indi wikendi azagusura ntabwo ari byo bizakomeza bimeze niba yagusuye muri wikendi muri indi wikendi nawe azajya gusura undi mushuti we cyangwa se ntagusure n'ubundi nanone kuko ntabwo uri umukunzi we ahubwo muri inshuti bisanzwe uri umushuti we nyine ibintu bisanzwe ntabwo ari ukuvuga ati ngo icyo akora azahora abikora kuko ntabwo ari urukundo ari kubikorera ahubwo yumva ko nyine uri inshuti we bisanzwe niba uri umukobwa rero umaze kumenya ko umusore muri inshuti bisanzwe ahubwo atari umusheri wawe muri mu rukundo wiga rero bituma wiga kuba wamuha umwanya wo kuba ari wenyine kandi bigatuma nyine wiga uburyo ki wamukunda wowe ndetse ukagira unamwiyegereza ikindi kintu nakubwira kora ku buryo ari wowe atekerezaho wenyine nta wundi muvuge nyine umwe niba muri kumwe n'umusore cyangwa se ugiye kumureba muvuge ku bintu bijyanye muri babiri gusa niba waramukunze wituma atekereza ku bandi bantu niwituma nyine yumva ko hari abandi bantu agomba gutekereza niba hari igihe umuntu akenshi nko tubizi hari igihe umuntu aba yari ategereza ku rukundo rwa rwa si umuntu nzakunda abandi n'abantu none igihe agiye gukunda abantu areba muri za nshuti ziwe zisanzwe nyine bandi baziranye areba muri ba bantu baziranye akaba ariyo avuga ati ahangaha niho nzakoramo umukunzi rero ukora ibintu bituma ari wowe wenyine azajya atekereza ukora ibintu bidiferenti ukora ibintu bitandukanye kandi umenye ese wa muntu uyu muntu akunda iki ese akunda umuntu umuganiriza ko hari bino bintu ukajya ujya kumuganiriza nyine gake katari kenshi ukajya kumuganiriza bitewe n'uko nyine ugakora ku ntekerezo ziwe ugatuma uri wa muntu ukora ibintu akunda uri wa muntu uzabituma ahora gutekereza kuko akenshi hari igihe ukora nk'ibintu nk'umusore muri kumwe mu rukundo yamwatandukana akisetsa agahora atekereza ku bya bintu nyine wakoze bya bintu nyine mwavuzeho cyangwa se bya bintu wamubwiye bitewe n'uko nawe uzi ukabikunda niba muri kumwe n'umuntu muri inshuti uko bisa kose uzi ibintu bimushimisha uzi n'ibintu akunda rero kora ku buryo ukora bya bintu akunda bya bindi nyine bizajya bituma aho ari we watekerezaho cyane ku buryo najya guhitamo no muri bakobwa nyine b'inshuti ziwe bandi avuga ati ahangaha njye gushakamo umukunzi azahita akeza kuri wowe niwe uzahita atekereza ko niwe uzaba uri mu ntekerezo ziwe ikintu nakubwira none bari wowe wo mu bihe byawe byiza ntuvuge ba wowe wo mu bihe byawe byiza ntuvuge ngo ngiye guhinduka kubera ngo uyu musore iki n'iki oya menya ko ni umusore yumva ko ashaka kugukunda menya ko azagukunda ajyanye n'ibintu byawe kwa kundi kwawe uteye menya ko ibyo azagukundira ntabwo azagukundira wowe wihinduye ntabwo azagukundira wowe ufata imico itari yawe ukayihiyawe cyangwa se ibiki oya kuko niba ufite imico runaka cyangwa se hari ukundi ukuntu uteye nyine kundi gutandukanye niba umusore nyine yaje gutereta cyangwa se yaje kuba ko mu b'inshuti menya ko yakunze bya bintu byawe ntabwo azakunda bya bintu nyine bitari ibyawe akubwire ngo imico gutya na gutya ibyo bitari ninjira mu rukundo komeza uwe wa nyawe hari igihe nanone ushobora kwigira wowe utari uwa nyawe mukanakundana ubwo rwego ntabwo uzarama kuko wigize wowe utari uwa nyawe ahubwo wowe
kora ibishoboka byose ku buryo waguma uri wa wundi nyine wa wundi yakunze azakomeza nyine abone agukunde ntuzakuryana ibikuje na cyane kugira ngo akunde agukunde uriya ntabwo byiza cyane kumva koko kandi akobwa kenshi nk'uko mba mbivuga mbazi neza ko bibaho ugasanga umukobwa yigize umunyamasengesho cyangwa se yigize umunyakabari kubera ko umukobwa umuhungu yakunze ari umunyakabari ariko mu by'ukuri we biramubangamira nta nubwo abishoboye menya ko rero wa umusore ugukunda aguma ari ugukundira nyine imico yawe niba nyine atagukunze cyangwa se atakubwira ngo umukundane bitewe n'iyo mico yawe menya ko atari uwawe buri wese agira uwiwe kandi buri wese agira umukunda wowe ntago arazi menya neza niba uko wakunze umuntu baravuga ngo uko urukundo urusabye si ko uruhabwa niba wakunze umuntu si umwana we ngo akugarurire urukundo menya ko hari ibyo nyine uba ugomba gukora cyangwa se byakwanga iyo wawe ukakoze ushoboka byose bikanga menya ko nyine umusu wawe uwa wazaza ahubwo umutegereze rero menya kuba wowe wanyawe ntuhinduke kubera umuntu ngo mugiye kuba muri kumwe mu rukundo oya komeza ube wowe nyawe nagukunda azagukundira aho ngaho uri azagukundira ibyo ngibyo urimo azagukundira aho ngaho muri kumwe n'inshuti zawe buriya ni byo byiza cyane ikindi baho mu buzima bwatuma umusore wese akururwa nawe baho mu buzima bwatuma buri musore wese akururwa nawe kuko burya wa musore wakunze nawe ni umuntu w'agaciro kandi ni umuntu ukomeye baho rero wa musore nawe ku buryo uzabona nyine wamukuruye ba wa mukobwa ufite werekana ko yifitiye icyizere werekana ko niba wa musore yaba adahari ariko wowe ufite byinshi wakigerezaho utagombe gutega amaboko umusore kandi buriya umusore wese aba yumva agomba gutereta umukobwa cyangwa se binjiranye mu rukundo ari wa mukobwa ushobora kuba yafata inshingano z'ikintu runaka kandi uzi gushaka igisubizo z'ikibazo yahuye nacyo kandi wa mukobwa nanone wishimira cyangwa se ushobora guhangana na buri gihe arimo cyose buri gihe arimo umwe waba ukize cyangwa se waba ukennye haba tuvuga urugero nko mu kazi ni situasiyo runaka yabaye ariko ugasanga mu by'ukuri uri wa muntu werekana ko uri gushaka igisubizo cy'icyo kibazo mwahuye nacyo burya biramushimisha cyane kandi abasore babikunda rero ikindi kintu nakubwira muha umwanya ntimuhorane ntabwo ari byiza kuba niba umuntu ngo ushaka ko nyine ngo waramukunze ngo mugiye guhorana oya muha umwanya kuko nakubwiye ko umusore nawe afite izindi nshuti aba afite byinshi agomba gukora mutari kumwe muha umwanya wawe wo kuba nyine